aperi atake yose yavuye mu itangiye guhagarara bazana barafinda ubona je irukanga kwa kundi ko ariko kutagira objective ni imipira ibiri ya shose yose ashota migongo ya Yakubu ayitambika kumugeraho urumva ubwo tukiraha imbere rero mutangazaji haje kuba gashya ku munota wa 30 kiri wa 31 gutyo haje kuba ikosa ryakozwe n'uwitwa niyo mugabo Claude we yatekereje ko akorewe ikosa kandi barayikandagiye twagiye kuri yo scenario ubwo Evelyn turebere aho ngaho kuri icyo gitego cyanzwe cy'ikipe ya Police FC ariko kitari cyo nyine n'ubundi Claude rero araryama imbere ya Rage muri uko kuryama umusifuzi aravuga ati Claude kuryama ugafata baro habaye iki Claude yari yisifuye iryo kosa rero umusifuzi mukuri bona vuba bose banahaye umusifuzi yaciye amanota menshi kuri ya match wumva iyo match yari irimo igikweta ariko ukabona ibyemezo tunaretse icyo ngicyo gusa ibyemezo yafataga byanyuraga abantu bari barahunga kandi match ubona ibangutse kabisa ubona ko iba ari cya gituta abasifuzi bakizwe ariko urabona ko abasifuzi basigaye rwose babyitwaramo neza uyu mugabo rero aravuga ati ni kufra indirect y'ikipe ya Police Quarterbas umusifuzi anaganira n'uwitwa n'umusifuzi wo ku ruhande Didier barabyemeranywa rwose bati indirect nta kosa ryabayemo akora sinya nyine n'ubundi bimenyetso bigaragaza iyo kufra indirect icyari cyo mu kuyitera uwitwa Rage ayitera nka direct ayitera igana mu izamu nyamara itegeko ritubwira ko ategetswe kubanza kuyipasa cyangwa se yanayitera ikaba yafata ku rukuta cyangwa se wenda umuzamu ayikozeho cyangwa umukinnyi wa polisi ubundi normalement umukinnyi wa polisi niwe yagomba kubanza gupasa nibyo byiza cyangwa se wenda wapera akaba awukozeho ariko we ayitera nk'uko kufra direct itangwa iterwa ganira igaragara nari guhaye nari muhaye ishusho abari yashira niryo abari yadushyiriraho agitera kijya mu zamu n'icyo gikora atera rimwe urumva Rage rero mu gutera rimwe gusa na Pierre nawe ntabyo yarazi nawe arakurikiye yagira ibyago iyo ukoraho n'akantu gato cyane cyari kuba igitego cyanyoye Pierre umucaho abantu bose biterera hejuru batikigiyemo umusifuzi atishwe da ariko Petero nawe yagiye kuwukurikira avuga ati Petero ntabyo arazi n'abakinnyi ba Pierre bamwe bari batera umupira bigendeye nabo batazo ko bimeze bahagaze imbere atanemerwa ati twakiriye n'ukwiyakira ni Tarebo wacu nyine iyo gushaka cyo kwikira umusifuzi baracyanze abakinnyi ba polisi kuva kuri bazidani bajya ku musifuzi ku ruhande bavuze indiroti mupira w'inyarugenge murawe yashanze biragaragara wo ku ruhande maze kwerekana igitambaro sikumanywa yihangati muri iki gicuku mwitwikira igicuku muratwibye ariko Faustin abakinnyi babacangarikiye aya bashaka agategeko batarakumva aba bari bakazi kuko babaka basobanura tarirukanga bamaze kubasobanurira nibwo bamwe babwiye bagenzi babo bati tugende twiteze Rage se baravuga aba yanje gushaka kwereka ko ababaye nyine ko atsinze ikipe yiwe yari yanze guserebura ajya kubona umusifuzi arimo arekana ko gutereka nibwo rero yesa Rage yo kwirwindukira ajya kureba ku ruhande ati ibintu bishoboka nini cyanze bazidani bose bamwiruka bakirongoze ariko umusifuzi arabasobanurira bamwirutseho nyine uyu wo ku ruhande baje kwa Didier ntibagiye ko hagati kuko nabandi natwe twicaye hariya batekereje ko wenda hari umukinnyi wawukozeho bakaba bari kuburana hari uwaraririye kubera ko abenshi simpamya ko si no kwanga abenshi abari bicaye hano muri tribune nta wamenye ko yari ku fly direct ategetswe kuyitera rimwe benshi rero baravuze bati wana akaboko babonaga ko yakazamuye ariko ntibamenye ni kufura nta wabimenye nyine arabaga akaboko barakabona ariko batazi icyo bisobanuye isobanuye iki uretse abasifuzi bari ku kibuga n'abatoza bamwe na bamwe oya tujya tunavugisha ukuri ntabwo buri ari bitabimenya byose nibiki cyangwa bikana wamenye ibintu byose amategeko agira dete icyambere tumenye kubera ko hatamenyerewe ko umukinnyi akunda gufatira umupira n'amaboko aho ngaho bikunda kubaho ku munyezamu wafatiye umupira hirya y'urubuga oya niyo bakiye abantu bakora gufatira umupira Leonidas usanga ari hagati mu kibuga bahita upasanya ku kanya utabyo byita oya ahubwo twebwe tumenyere ko ku fly direct ari umunyezamu mu rubuga rw'amahina oya no mu rubuga rw'amahina
umunyezamu yateye umupira yasohotse agafata umupira n'amaboko inyuma y'urubuga rwe rw'amahina rw'umunyezamu cyangwa bakamusubiza umupira w'umupashe agahita awufata n'amaboko. Tukaba ariyo tutamenyereye iz'abakinnyi kuko ubona byegereye izamu kavuga uti ntabwo ahita atera muri tagomba kubanza agapasi ibyo tumenyereye kandi iryo tegeko ryo nyine niko ribivuga. Benshi rero ntabari bazi ko ari indirect. Ndakubwiza ukuri impaka zari zihari n'igihe bavuze ngo ni indirect bavuga bati indirect bahita bajya guterera muri box hanya mu rubuga rw'amahina tuba bajyanye muri box. Umwogagize ati tigera cyane bati aba basifuzi bari bamaze haraciye kabiri bati barongeye batarongeye ariko abasifuzi nta pressure bari bagize ko bari babizi. Ubwo rero niho hahise haza rwose muri mita abatoza bagenda babisobanurira abantu. Ndumva nkatwe muri iriya zone y'abanyamakuru turimo impaka zari zango turwane zari nyinshi cyane. Bamwe babyemera abandi babihakana bavuga bati igitego cyanyoye dore babasifuzi b'indetse abakunda social media bati nishimwe Didier turamuzi ku mbuga nkoranyambaga bagiye barashishimura bati abasifuzi ibyo bakoze Nyarugenge nta handi biba bati ariko Didier ishimwe we turanamuzi by'umwihariko bakagenda ko bakagobeka bati yahengamira hari yawa. Ahubwo rero rwose shimira cyane umutoza Kasa yatanze ubusobanuro bwinshi cyane. Kasa arasobanura aravuga ati rwose n'ikimenyetso kirabigaragaza ati none se iyo bagiye gutera kufuri isanzwe ubona umusifuzi amanika akaboko cyangwa yerekana izamu bagiye guteramo kiyamanitse. Rero ni ukwibutsa wa mukinnyi ntabwo bisanga bimubwire mu magambo ibimenyetso n'ibyo akoresha. Rero Rage nawe ntiyari yabibonye gusa Pierre nawe yarayitanze yarakozeho rwose habura gato yakoraho yagira ibyago n'agahera n'agatoki kagacapaho ndabona ari abataginga amaradiyo bumvaga ati hano naho bararikokerezaga aho abantu bagiye barikokereza amategeko rya habamo utudetaye twinshi. Niba tuvuga ko n'umukinnyi wagitsinze ari byo bimutunze bimuhemba atabizi na benshi ya polisi irimo abazungu barirukansa aho baravuga bati nibibaho cyane. Niba umukinnyi wayiteye n'umutoza nabyemera muri press conference niba umukinnyi ubihemberwa ariko kazi ke ka buri munsi atazi amategeko n'umutoza we ubwo urajya kurenganya umunyamakuru wogagije uwo byaba ari sakirire go ari baraketse ari umusifuzi aho yatuye umusifuzi yagomba kubikora gutya ntiyabikora. Ubwo rero impaka zari nyinshi cyane muri mita tutabeshyanye dusoma amategeko kangahe iyo byavuguruwe n'ibiki tubisoma kangahe ko ari umuntu kabonetse mu nkuru wenda runaka ukagasoma ariko kuvuga ngo urajya gufata ngo urura rutamugurwa amategeko bigeze kwahugura ibyo amategeko bigeze kwahugura biriya bitegeko wavuga ngo ndabicakira mbizingatiye mbifate mu mutwe byose ku buryo agasenario gashobora kuba rimwe mu myaka 10 kugira ngo umutoza ngo arabizi cyane nawe byari byamucanze. Oya benshi je nta bye kubeshya nta muntu wabisobanuraga hariya mu banyamakuru ngo abivuge byanyabyo bose cyangwa se twese twabiganijwe n'umutoza Kasa Mbongwandire biza nyuma iyo reaction umva harimo detail icyambere kumenya ko ikosa wenda n'ikosa rya mucisa atamenye ko Claude yafashe n'amaboko ariko nanone hari abazi ko mugani oya ndibutse umunyamakuru ashobora kuba yari yibereye B1 je nicyo kunywa cyiza cyane nababwira ko ari cyo kunywa tukwamba kujya tunywa buri munsi tubabwira ko polisi wonye kufura nubwo B1 Airtel ni nziza cyane nureba ko umusifuzi ntabwo umuntu yabireganya posti wenda swati ushobora kuba ayo mategeko wambwe n'umuntu atanabisomye ushobora no kuba byakunyuzeho wibereye mu tundi tuntu two kuryongora na mugenzi wawe byabaho rwose. Abwo rero ubwo icyo gice cyane bose bajya mu dutsiko Florida bataperiribye ati niko yatangiye niko yabaye bati kira gitego wacyangute umuntu wakubwira ati ariko se mwategereje umusifuzi akazasobanura ibye sibyo abenshi aho niho Kasa nyine yaje gutabara mu banyamakuru abona ko bashwanye ntabwo ari mu kumvikana abanyamakuru babona ko abari muri tribune baje babaza buri musifuzi ati tubwire umusifuzi bamwe tujya ku mbuga turakosora bamwe byasabye ko abihuse bajya gukosora bajya no gusiba batukwa nabi cyane. Itegeko ni hatari. Itegeko bituma nyine umupira buriya bituma abantu biga ariko n'amategeko asanzwe turayibagirwa asanzwe yarajigana tujye tuyaseka ahubwo twemera no kumusifuzi yakoresha itegeko bituma abantu bamenya ko umupira nyine ejo ari isindi somo tuba tuzaga ejo tuzavuga ati fungwa fa muduya mahugurwa hari n'ibindi bishobora kuza rega no kuyaguherega nabyo nubyubaye none se abo basifuzi ni hari igihe bo bayica kandi barayihuguwemo
nabo tujye tumenya ko ari abantu. amategeko ni ikintu gikomeye. Ubwo icyo ryo gitego rero cyari kigiye mu mazamu yombi, twaravuga ati mita ya kabiri buri kipe iraza yapurika. Polisi yagarutse mita ya kabiri koko, ubwo ati iraza yapurika, ntiyanatinze mu minota 55 yamaze kongera gusimbuza uwitwa ati yavamo, haza Erije tuvuga ati noneho polisi igiye gucurika ko Raga rwavuga ati Raga umwatakanya Raga agiye yari abazonze n'ubundi atari ahantu yisanzwe mu mwanya kinaho, reka tumurebe noneho agiye kujyamo iminiramo imipira myinshi Erije arwane nayo. Erije abandi bakinyi bape niba ari ugukina nayo imyaka bamaze kumenyera Leonida baramwibora bakamushorera akaza imipira babahagarara hamwe gusa bakabona amustopye ibintu bimworoheye cyane. Erije baro bakazimuha za zindi za nyazo kabavuga ati cyaje ari cyata kuba ati araje akubita ibara umuntu witwa Krema cyangwa Yunus reka da baro baratwara yajya kwa Korode akayimutwara kwa Kajeje koje akayimutwara. Ubona ko ahubwo noneho Raga nibuza ahubwo ari nawe Raga ni wari nyine yataje kwisanzura ushobora gucinga nyine ubona ashaka kwinjira box ariko nawe agacinga any touch akamuha undi amuha akaba mu minwe hirya agasubira gusaba kongera bakamuha. Timu ya Kijeshi se yo kutayitubwira niba hari umuntu w'inyagambura iyo minota yari hagaze Kijeshi byari wivugira polisi gusa ko ari inyagambura yari se kigandru mu kurwana nabo babaka Kijeshi yari meze nk'ihagaze ifunze n'udupira nyiraguyaga batubonye ni mama dusaranye na bagagusubiza inyuma ukabona bose urasubira inyuma. Ukabona polisi ari ijyana twarubaho irasa yo gake cyane dufata ariko Kijeshi nta hanze n'umutoza yanyuzwa ahubwo wabonaga yanyuzwe kunganya bimeze nkaho yabinyuzwe ndetse na Lamprosomo zaje hari mu minota 70 ariko mu minota 70 umenye barawumuruze si none se Faustin burya nicyo kikwereka nyine umutoza nta kigenda umutoza twibukiranye usimbuza ibintu n'amasaha abantu bazi kwa Etenseri ni ku minota 70 so yahinduye ashyiramo abandi bataka bashya twese twarabona kwa AS Kigali nabwo bijya kumera nk'ibyo hafi 30 we ni formire arabiza ati ndasimbuza kandi ahera kubataka bo nabwo yazanye batatu nako twabona ko Mamadou yabazanye babiri babona ko Denis Omedi ku minota 50 polisi gisimbura ko bakunda gutasora akazana barafinda Mamadou Senda akajya kuri atake na nuza na wataragasira kuri karindwi uya n'uburyo adakuramo umwe nibyo nanjye kuza banza akuramo umwe ariko bigenda none kuzana n'abaganga babiri ahise avana muno izo winga ahita akuramo Watara na Omedi mwarimu wacu ko numva azana Kiwanuka na Toki mwarimu wacu ko numva bitanogije azana Kiwanuka na Toki Kiwanuka si umuntu nyine umenyereye umwe champion uzavuga ngo arahinduka Kiwanuka ajya ku ruhande rumwe kwa Denis Omedi yarariho yigire yaramaze kujya ko Denis ajya gufindura ku rundi yaje nyuma kije mu minota 80